Ariko se kumuhamagara kuko ibihe ibindi Uwo mukobwa nawe icyo azazanira nzagifatisha abiri. Aha yewe, ntago nabona icyo mbivugaho. Uramubaza akahumiriza akirebera hasi gusa, imvugo ye baranyirukanye. Yego, wabibazo we. Umusaza, none se ko numva uvuga upfunapfuna, yaho se bikumereye bite? Wahora n'iki ko nageze iyo? Harya yaravuze ngo nturi mukecuru. Baranyirukanye. Bigenze bite? Mwana, uzi ko akazi ugahombye? Dore bazanye undi mukozi uzajya unyuhagira. Twambwiye ko ntazuhagera mu kabuno se, umukobwa ntuzuhagera mu kabuno. Ariko ntabwo uzi urukundo bankunda. Batamaye umukobwa se urumva byavamo? Ahubwo mvira, cyunyaruka cyunyaruka, batagusanga bahita bamerera nabi. Mwana, nta n'ibiryo mwa, zana n'ibya saa sita baguhaye mve gupafuraho mwana. Ubwo se wowe uzi kurya inyama z'agakoko? Oya, we ntabwo ubizi, we ntabwo uzi kurya inyama, kandi dore nizo batetse. Zana agasosi ubugari ndabubasha. Ako mwana wamviriye, uzi ko uriya mukozi arimo kutureba, uzi ko ari bubivuge? Yewe gakana bazanye we, amafaranga nibashake bazayihorere bampembaga, ariko mva ko mbonye akana, yega akana, ntabwo nari nzi ko abana beza babaho kuri, uzi ko mbonye umukobwa nkahita, uzi ko numva umutima undiye. Ubu ndamuhera hehe musuhuza? Umuntu ndamuturuka hehe mama yanjye? Reka ninjire ndebe ko bimeze, reba aho muhera ko namusuhuza abasha kumugera mu biganza. Se uruwe ko ndeba winjira udakomanze? Kavuga neza we. Gukomanga se nari nje gukora ya gukomanga nyine nari nje gukora amasuku hano muri salo. Ko se buriya gukomanga se oya. Egera se winyegera, ninjye salo se barimo gukoraho amasuku. Uruwaye se ko nakumenya ahubwo? Nze kumenya se ko ndeba nta n'ikinyabupfura ugira? Ese bundi bagukuye ko ndeba natakuzi? Uko biri kose ndareba usa nka mayibobo pe. Ahubwo se wanyereye akanimero? Ngo? Ese nomero wazihoreye ukigumira hano ubundi? Ahubwo se ntago naneye ngo nkutemereze izi nzu zacu zirebe? Nkwereke icyumba cyanjye, icya Mayeri na dushe. Ababyeyi ugira se ko bagiye icyumba cy'ababyeyi? Urabyemeye se? Ntaho ndakujyanayo. Usanze hose mpakurusha, ahubwo ajya kuncyuriza utuzi nikarabire ndareba naniwe. None se urarara? Uzibera hasi cyangwa uzataha ejo? Ariko ubundi wasanze nanjye ndi umugozi ku buryo nshyushya amazi, jya kuncyuriza amazi niyogere pe. Yewe, uzi ko atari umukozi, ngiye kumutegereza mpaka aje, simpava. Katayifata se ari mu biki? Asanga ari akantu keza yashakaga kunyibwirira, nkaba ntanagiyeyo namubeshye. Ese sheri ko wari watinze kuyifata byari byakugendekeye gute? Ega mba nayibitse kure, ntabwo nari ndi kuyumva, kuyifata biba biri kure. Aha, katubyihorere. None se washakaga kumbwira iki? Ega wowe wanambeshye, icyo nashakaga kukubwira sigira ngo ntabwo uri buhagere nabyibagiwe. Ntabwo nakubeshye, njye nari mpari, ntabwo wambonye. Wari uhari uru rushinge? Ntabwo ari ukuvuga ngo ndi urushinge, ahubwo wowe urareba. Ubwo ntabwo ndeba unyisiga. Hoya, ntabwo ari byo. Hoya, ntabwo ari byo nari mvuze. Gusa nyine kubera ukuntu ngukunda ntabwo ngiye nakubeshya. Gusa nyine mbwira. None se sheri, wambwiye ikintu wanshakiraga ko numva mfite amatsiko? Ikintu nakubwiraga se, gusa nyine nashakaga yuko uza tugahura tukaganira, nyine nkagira n'akantu nakwibwirira, ariko se ko ndi kubona uri gutinda. None se umbwiye kuri telefone hari ikintu bitwaye cyangwa nakumanze kugafata? Ariko ujya umenya yuko kuri MTN baba bari kumva ibintu tuba turi kuvugana, batumva amabanga kandi ibanga ni irya babiri. Aha, humura nta wendaga kuntwara. Basi ngwino duhurire mu nzira. Use ko ndeba mfite imirimo ubu biri bukundera. Musange mu rugo se? Wansanze mu rugo se nimba wumva ufite akanya? Sheri, nakugoye nyine, wareka tugahurira hahandi nta ribi. Okay, nta ribi, ngwino hansange ndacyariyo. Sawa nta ribi. Ngaho rero mushiki wanjye, ngaho mbwira rwose ukuntu bakwirukanye. Twari turimo kubyina mu ishuri. Ngo kugira gute? Twari turimo kubyina. Kubyina si ibintu bisanzwe. Ariko mana yanjye, muri kubyina ibiki? Turimo kubyina indirimbo nshyashya zaje. Ntabwo uzi ko na Chris zadukanye indirimbo nshyashya. Apu, ntabwo ubizi wowe. Ntunyumvira? Muhitamo kubyina mu ishuri. None se kubyina ubu ngubu uretse diregiteri wigize akaragashya ntabwo basanzwe babyina. Ngaho da, barabyina. None se ko babyina bihangiza, bona uri umuhanzi, ngaho byina twumvera. Ego mana yanjye. Samborera ibindi byose turabyina, twarangira tukajya mu ishuri. Ariko bagiye barambwiye ngo ni intahe, nataye n'abandi bantu babiri. Ariko rwose ngo zasamborera ngo bariyigishe. Ninde mwarimu yigisha se muko? Nta wigisha, ariko nta bahanzi. Naza kuki batubwira ngo turebe izo ndirimbo. Naza kubyina n'icyaha kandi baba bazizanye. Ariko se sister, nk'ubu niba ufite imyaka ingana uko, aka kanya ukaba utaye ishuri, ubu ukaba wigize ikirara aka kanya ngo urabyina zasamborera, nk'ubu wumva aha ngaha uje gukora iki? Ko hari abakozi bagomba kubikora, uje gukora iki hano koko? Nzaza nicare hasi. None se mwe mwicara hasi atari uko mwari muzi ubwenge? Ariko ibyo ngibyo uba uri kuvuga, yego ubwenge twari tubuzi, sibyo? Ni ibintu byumvikana. Ariko se wambwira ngo ubu uje gukora iki hano? Nibe nanjye mba ndi kwiyangarira muri gahunda zanjye. Ngeze kwangara sinabishobora. Ego uracyari muto. Rwose reka nkwibwire sister wanjye, garukiraho kuko ejo hazaza hazaba habi. Batamu wanjye nawe by'abarimo ambwira ku mwana bamwirukanye. Bamwirukanye batese uriya mukobwa nawe aranze arananiye. Harimo ambwira ngo ndebe ukuntu muri iki cyumweru umanuka umwanya ndawubonamo nte koko. None sinzi nuko ndabwira boss wanjye. None sinzi iyo ndabihera, ariko byanga byakunda mu cyumweru gitaha ndamanuka.